Chusa. Welcome, Chusa. Karibu, Chusa. Urisanga, Chusa. Chusa, Chusa. Gira ni jyo zina jambere kunda kuvuga. Rirakujyohera kuva mu kanwa kawe. What's that? Warakoze, waradufashije, waramufashije. Yes, turabishima. Thank you very much. Ariko please, hagarika kumwiruka inyuma. Byararangiye. Ntabwo tukigukeneye muri ibi. Okay? She is my fiance. Of course, James. I know. She's your fiance. Kandi aragukunda cyane rwose. So what? James, please. Ecoute, ufite abagwayi bagutegereje ndubiteho. Hano dufite private conversation turi gukora. Please. Soka. Chusan. Umva. Okay, antreta iryo zina sinongere kujyumva mu kanwa kawe. Turabifa pe. Ama please. Tubise tuvugane. I'm sorry, Chusa. I'm sorry. Nayo ugenda turaza kuvuga. Okay. It's okay. Take care. Thank you. James, ibi ni biki koko? I'm sorry. Ariko nubwo twasubize inyuma umwanya nakongera kubikora uko nyine. Abahungu nk'aba ndabazi. Bafatira ku kantu gato gusa bakagenda bihomahoma, ubu batwo tutazi icyo ashaka. Papi. James. Kuki sigi uhinduka buri munsi? N'umujinya wo kwihe kuko. Mbwize ukuri. Kuba Cyusa sohotse hano gutya. Nuko nkuba. Ntakeneye ko nakubona ukundi. Ariko ukoze nabi. Urabizi neza ko Cyusa ni inshuti yanjye yaramfashije. Yaba Cyusa ari muri babahungu bihomahoma nk'uko uri kubivuga. Aba yaramfatiranye ubwo nari ndiwe yarancumbikiye. Uyu munsi nibwo agiye kumfatira na se. Ntabwo ibyo bintu ari byiza, James. I'm sorry. Ariko sincèrement ntabwo nkunda Cyusa. Ntabwo mwiyumvamo. Mbabarire vraiment, nta nubwo nshaka kongera kubabonana. Please. Sura, burya mufite undi mwana? Papa Teresa afite undi mwana w'umuhungu. Ngamubyaranye ngo n'umugore w'indaya bahuriye, sinzi aho bahuriye, nibo bahaze. Ariko namaze kubimenya. Namubwiye ati sinzigere mbona uwo mwana waje mu rugo rwanjye. Kandi ni uwo mugore wawe. Muzajye mureba aho muhurira, sinshaka no kumenya aho muzaba muri. Urumva? Ngo umugore w'indaya, ngo mu Burayi, ngo nashaka be mu ijo cyangwa be. Ariko ikintu nashaka sinshaka kumenya
amakuru yawe n'uwo mukore. Uwo mwana nawe simushaka mu rugo rwanjye. Urumva? Ariko sura. Nuki nawe ntagoroshye. Kuko ndibuka neza ubushize ubwo mwabazaga mu rugo. Ikibazo turesera afite. Nuko mwari mudafite yabonaga nta rundi mubyero rumufite. Akibaza ko impamvu adafite abavandimwe bikamuyobera. None mufite ndi mwana ahubwo sarabizi mwaye mubwiye. Hama ngo amumaririki. Kumumenya byamufasha iki? Ubuse turese ntiyakuze se umukobwa w'inkomi. Nta nubwo mba mbishaka yuko abimenya. Ahubwo mbishaka n'icyo byamufasha. Mama Tracy, ibyo ngibyo ntabwo ari byiza pe. Ahubwo se kuki mugabo atazana uwo mwana ngo bose abarerere hamwe ko bose ari abana be. Akorera mu nzima. Ntushobora kurwanga agapanga kumwitaba. Nanaza kureba abasekirite babirukanyangira kwinjira. Basi uyu nyandikira ukambwira kutankeneye. Niba uri ureba neza kandi ufite ubwenge, wakabaye warabibonye ubushize. Ubwo bazaga bakanga kugufungurira, ntabwo nifuzaga kubona amaso yawe. Bye. Kwe basi niki nakoze ngo gusaba imbabazi. Ntubizi se? Habyuzi. Nobera nsokina mu nzu. Numara kwicaruka bitekereza neza. Uramenye impamvu. Maze gukonfirma neza yuko utambereye. No. Kwe please. Nivuga gutyo, sibyo? Don't touch me. Ni gute umuntu nkawe ufite ubwenge nkawe udashobora kumenya igihe cyo kuvuga n'igihe kitari cyo kuvuga. Noella soka. Ni gute gende. Are you serious? Umva uruhe rurimi, soka. Kujya wibaga ko ngiye mu matresse ndo umugore w'isezerano. Ubu se umwana wanjye ni umwana yabyaraguye n'inda yazo mu muhanda bazahuza bate babana mu nzima. Kujya wibuka ko ngiye ndo umugore w'isezerano. Urasobanukiwe? Ntabwo uwo mwana yanzira mu rugo. Kandi ujye umenya yuko Papa Tresse ari ibintu byinshi mubikiye. Papa Tresse afite agaciro kubera njyewe. Ni umugabo witwa afite umugore mu rugo. Yumvise unavuze yuko ngo yabyaye n'uriya mugore w'inda yanakurandura. Ntabwo bakeneye ko hagira n'umuntu ubimenya. Ikindi nacyo kuba ibyanye n'ubutunzi yanabwicayemo buba bugeze. Ni ngombwa ngo nta n'igikwasi Papa Tresse aba gifite. Byose byaragiye. Asigaye agenda asabiriza kubera izo nda yaziwayirirwa. Hama ngo urambwira ngo abana babana se bahuriye he? Mama Tresse, uzi n'ikindi? Aho gumaze kubona ko mugaba ari umwana mwiza aracyafite n'uwo muntu muri we ahubwo ntako atakugize yarakugura gojogora munaniye wowe uzi kujya kwisenyera urugo mugaba ntako atagize nkankubwire juri ibi byose ni Papa Tresse wabikoze aho namubwiye ngo ajye ahaguruka aseng akang reka rero nkwereke nge nawe tugiye guhangana turebe ibye byose ngiye gukora icyo ngiye gukora nge nkizi ngiye gushira bibiri ya hasi maze impangane na Papa Tresse hama nawe muzamwumva ibizakurikira nibyo mubwiye wabyumvise reka ndaje gato nawe ntagoroshye ahubwo urwego ni rwisenyeye Hello chérie ça va? Nena kubuze kuri telefone. Aho.
yaba irumvikana ariko none ko ngushaka ziko ari ibyo kandi nanjye ndagukumbuye sana ngo aje gukora iki oh okay oh nanjye ndagukunda kami wanjye subizi are we uvuze ngo iki ariko James ushobora kufite ikibazo cyo mu mutwe si gusa ndabona atari we James wanjye nabyaye barampinduriye pe hasoni ariko mama urazi neza ko nkubaha icyo nagusaba nawe kuki byibura rimwe utanyereka ko wubashe imyanzuro yanjye are we umva nkubwire narakubwiye ngo kugira ngo ngushyigikire nakwiyahura nkava kuri iyi si ku mwana wa Naomi nakwemera ngapfa ariko ndabona wararanarozwe si gusada ahubwo nkwiye kukujyana ku bavuzi kuko ntabwo byoroshye mama umva nkubwire ikintu kandi ubyumve neza swat uremera ukunde kami swat nta wundi mugore n'umwe uzabona nazanye hano aya nyagasani mana yanjye we kuki ugerageza bigeze aha koko ariko mana yanjye nakoze iki kitababarirwa koko sara karame wabaye iki ibiki kandi ndeka ndeka kore ubaye iki ubonye James ngo ambwire ngo nintarongora umukobwa wa Naomi ngo nzarinda apfa nta mukwaza nanzaniye hano urumva iki wabyumvise n'amatwi yawe uze nkore iki koko mama yawe ndeka nkubwire sana ubucuti nicyo bumara haguruka nkubwire haguruka ndakubwira icyo dukora kandi humura birakemuka haguruka kandi ni ukuri hangana oya bo muntu mukuru ndaguha inama zubaka ikibazo ufite kirashira ndananiwe oya ngwino tugende tuganire ugiye he utambwira ko usubiye kureba Rwema nashangiye kureba kami nyine nkeneye kubimubwira kugira ngo ndebe inama yawe oya rwose reka gukomeza gutangira kwiteza abantu kano kanya byihorere si byo uzi ko ashaka kugufata nk'umusazi she's my best friend kandi ukurikije igihe amaranye na James nibyo bari gucamo byanga bikundangira inama nzima none se nyirabukwe yaje kumwemera biracyari ibibazo nyine none nawe urashaka kujya kumwongerera ibindi bibazo umva reka kujya kumureba pe nihorere ngwino tugende muri siporo utekereze neza ibya Rwema turabivugaho mu kanya nituza none ushatse kumbwira yuko kubibwira kamara ukora ubusa se oya ntabwo waba ukoze ubusa kami ni umwana mwiza nanjye ndamwemera pe kandi yanakugira inama nziza ariko iki ntabwo ari cyo gihe ushobora kugenda ukavuga n'ibitari ngombwa ambara tujye muri siporo basi tujye muri gym ya Rwema ndebe ko namubona umva rero mama James nakubwiye ko ngiye kukugira inama itari agakecuru ndakwinginze ntega amatwi ubundi iyo ushaka kwikiza umuntu wirinda gupanika ngo wirinda gupanika wirinda gusakuza ubigenza gahoro gahoro
Petita petit nyine rozofe soni ubizi se nitwabyigaga noneho ukagenda gutyo ukamubikamo icyizere ukamushyikira nyine akagomba kamasha atasobanukiwe ariko ukore guri ubona James atarasaze byararangiye ntabwo yasaze ubona nazashiduka yamuteye inda akikorera amaboko ariko umva ko bavuga umwuzukuru wa namurenze urugo ndakurahiye pe mama James mbabarira ugabanya amahane mu mahane nta musaruro ubamo tuza genda gake nkuko ndi kukubwira genda gake none mu kinyarwanda ntibavuga ko ushaka kwica ubukombe bwagaza ahanyuma ntabwo byumva icyo bivuga kwaza gake rero ubanze ubike mu icyizere James umubwire ku mukobwa we none w'umukundo ubivanye ku mutima kundi bayo umutima ahubwo noneho urumva James naza gutaha umucire bugufi umubwire uti mwana wanjye James mbabarira narakosheje mbabarira narakubabaje naraguhemukiye umusabe imbabazi umusabe imbabazi urumva noneho yumve kununa uri kumwe nawe ngo nsabe imbabazi ko nakosheje iki ni iki nakoze kose ndakubwira kugeza gute umva uramusaba imbabazi umubwire uti mwana wanjye mbabarira narakosheje kuko nanze umukobwa ukunda kandi nzi neza kumukunda hanyuma noneho azamukuzanira ubwe noneho turebe tumwereke icyo dukora icyo dukora yamwizaniye icyizere cyamaze kuba furu twakora icyo ngo nzakikwereka None seke urumva umerewe gute ndumva meze neza nuse doktari he yatashye yagiye nijoro burya wasinziriye nyine tata kuko ntabwo ari kurara hano kubera iki se atari kurara hano n'igihe cyose we yagucumbikiye watumye agenda ijoro ryose ke ibyo ntangiye ni ibiki none wagiraga ngo murarane gaho rero ugiye kunywa amata sibyo ariko naruhuke nanse bebe ubwo urumva apfa kumureka gutyo gusa pe njye sinumva ukuntu yakwikuraho gutyo gusa nanjye sinzi pe sinibaza uburyo nshobora gukora akantu kamwe konyine gatoya ngo narangiza amatire ambwire ngo sakeneye ko dukongera dukundana cyangwa wasanga Rwema afite undi muntu akunda akaba ariyo mpamvu yabigize urwitwazo ngo amutandukane ubwo yaba arinde ko namushyira mu kuzimu bebe ntabwo ari ukuguseka ariko rwose hanze hari abakobwa benshi kandi beza sinibaza rero ko ari weho waba ubonye ubwiza bwa Rwema mbere cyangwa se ubonye ko afite amafaranga ahubwo hari ikintu nibaza ni gute ushobora kuva hatanaguteye inda shashiri Rwema namwubahaga ku buryo ntari bukora ikosa nk'iryo tutabyumvikanye cyane ko nari nzi yuko nkunda by'ukuri cyari gisigaye byari ugutegura ubukwe yo murashimira umurarwema niba ari uwawe azagaruka n'ahantu azajya sibyo humura hanyuma niba atari uwanjye byo miki ntabwo nifuza gusubira mu buzima buciriritse nk'ubwo nahozemo Thank you.
adahindutse naho azabona ko turi kumwe kandi ko ataca dutandukana. Ikinyoma n'igitsindo kuri uko kugera imbata niyo nyiturano guhora mu gahinda ukisanga wenyine iyo niyo ngororano. Nizere nde ko mwisi nawo kwiringira. N'umuvandimwe wawe aguhinduka ninde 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 waha umutima ninde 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 wabitsibanga amahirwa duhunga ibyago nabyo bidusanga winyuriye ubusamo utabisikana n'umugisha wawe kunyurwa kubaha no kubana niko gaciro kamuntu wahora umutima intekerezo uhindura icyerekezo.